Ibi byabaye nyuma y’uko umwana w’imyaka 12 ateye amabuye mu mitiba y’inzuki y’uwitwa Robert Habineza ari nawe se umubyara zigahita zitangira kurya bahingaga hafi iyi mitiba aho babiri muri bo bahasize ubuzima naho batandatu bajyanwa kuri Centre de Santé ni mu gihe umwe ari we bajyanwa mu bitaro bya Gaheni kuko yararembye ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w’umurenge wa Murundi Bushayija Benon akaba yibukije abaturage ko muri iki gihe cy’izuba bagomba kwigengesera ntibasakuriza ahantu hari ibinyabuzima nk’ibi bishobora guteza ibyago Ya ni umuturage wari ufite imiti y'inzuki mu kinani iwe hanyuma ni hafi naho ahahinga mu biti by'imihembe noneho umwe mu bana be arakuvugana ateramo amabuye bana b'imyaka 12 zitazataka bari baraho bahingaga aho ngaho ariho umukecuru w'imyaka 57 ari kumwe n'umwuzukuru w'imyaka 3 abo nibo zahereyeho noneho zitazataka n'abandi aho ngaho bari barangaho ku bw'amahirwe make rero uwo mukecuru n'uwo mwana bo bahise bitaba Imana bataragera kwa muganga ariko abandi bose uko ari barindwi tubatwara kwa muganga batandatu barakira ku Centre de Santé barataha ni umwe niwe ukiraga imitsi mu bitaro ariko nawe tuno twagiye kumureba arimo arakira ntabwo akiriye imisheshi ahantu haba hari inzuki ntabwo umuntu aba akwiriye kubaganira kuko nazo mu gihe cy'izuba ziba zirakaye cyane nubwo batubwira ko bari bamaranye nazo imyaka 13 na kibazo kindi ariko noneho naho ziherereye zidaherereye mu baturage ntabwo ziri ku ruhande haba yo kuzendereza ariko twasabye abaturage kurinda abana babo cyane cyane kubaganira ahantu haba hari ibinyabuzima nka biriya biba bishobora kwangiza no kuba byateza ikibazo ubwo butumwa rero twarabutanze kandi naho tubona izindi nzira zishobora kuba zegera aho hantu twagiye tubabwira kuhirinda kugira ngo bitateza impanuka nk'iyo yabaye mu bitabye Imana hakaba harimo umukecuru w'imyaka 57 ndetse n'umwana w'imyaka 3 ni mu gihe benshi mu bibasiwe n'izi nzuki ari abo mu muryango wa Robert Habineza nyiri iyi mizinga Frigence Mubasha Nkwaya BTN TV mu murenge wa Murundi mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba Ni ikiraro kinini cyubatswe ku mugezi wa Rubagabaga iki kiraro kikaba kiri ku muhanda uhuza akarere ka Nyabihu na Ngororero ugakomeza werekeza mu karere ka Muhanga Abaturage bakoresha iki kiraro baravuga ko uko iminsi igenda ihita ari nako isuri igenda imanura umucanga ukikusanyiriza munsi y'iki kiraro ndetse no mu mpande zacyo ariko ngo noneho ibiza bikomeye byatewe n'imvura yaguye mu minsi ishize bikaba byaratumye umucanga wikusanyiriza munsi y'iki kiraro mu buryo budasanzwe ku buryo ngo hatagize igikorwa mu buryo bwihuse iki kiraro cyazarengerwa n'isuri burundu muri iyi minsi niho ibiza byaje inshuro ebyiri biracyuzuza ariko nta manda gifite y'imyaka ibiri ubundi dufite impungenge ko tuzabura aho tunyura kimaze kuzura kubera kuko n'ikindi icya mbere cyari muri metero nk'icumi ujya hasi kuzima urabona ubu bacyari cya kabiri urabona ukigeze buriya muri metero eshanu bashyizeho none nazo zagiye kandi nta mwaka ushize bagiye abashinwa bagikoze dufite impungenge yuko gishobora kuzuzura kuko bakimara kucyubaka bakimurika intebe z'ikiraro kugira ngo zikore habaga ari nko muri metero ebyiri ugana hasi none turi kubona isuri yarageze ku ntebe yazo bishoboke ko gishobora kuzarengerwa nko mu myaka itageze kuri ibiri habyo ni ikibazo kuko no muri ibi biza by'ejo bundi bishize no kuvanga iki kirano n'ubundi cyari gisa nk'aho cyafunzwe turatekereza ko mu gihe kizaza n'ubundi haramutse haje ibiza bimeze nk'iby'ubushize n'ubundi abaturage batabona uko bahahira na hagati ya Ngororero na Nyabihu impungenge dufite nuko imvura yiguye amazi amasura manuka akaza akitendekamo akaba yare cyarashobora kurengerwa iki gikorwa cyari kifite metero zigera nko mu 18 yabaga yahagaraye ejo ngo asimbukemo hasi ariko uko imvura igenda igwa n'ubundi agiye kigenda cyuzura kuzuraho kizuzura kuko ukuntu hari hareshya ntago ari kuhameze ahora huzura buri munsi iyo huziye rero urumva byanga bikunda imvura yongeye kumanuka igafunga cyahita kirengerwa Aba baturage barasaba ubuyobozi kubwatabara vuba na bwangu iki kiraro kitararengerwa n'isuri igenda igisatira naho ubundi ngo bitabaye ibyo cyazarengerwa vuba cyane bikaba byahagarika guhahirana no kugendererana hagati y'uturere duhuzwa n'iki kiraro dore ko ngataba aricyo cyambere kirengewe n'isuri aha hantu ubuyobozi bwakora cihuse sibye ko yenda aba ari nk'ikibazo cy'ingengo y'imari turumva
bakorabije umuhanda ushobora gufata ku musozi wambukanya ku wundi. Aho no kwitabara byo rwose no kwitabara. Eh kandi natwe mukadutabara. Umunyamabanga uhoraho muri Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu dusenga yumva Samuel ubwo mu cyumweru gishize yasura guduce twibasiwe n'ibiza mu karere ka Nyabihu ndetse akaba yarageze no kuri iki kiraro cya Rubagabaga yavuze ko nyuma yaho ibiza byatewe n'imvura byangije byinshi birimo n'ibikorwa remezo ngo byatanze isomo rikomeye ku bijyanye no kubaka no kubungabunga ibikorwa remezo ku buryo ngo hagomba ubushishozi bukomeye haba mu myubakire y'ibikorwa remezo ndetse n'amazu y'abaturage kugira ngo habeho gukumira no kwirinda ibiza mu buryo burambye. N'ibindi bibazo babagaragaje bijyanye n'uburyo n'imiterere y'ibiraro najyo bigiye gukemuka, ariko icyo muri kuvuga gikomeye ni uko ubu ngubu nyuma ya biriya biza byabaye ubu ni uko tugomba gukomeza gushishoza ibyagaragaye, tugomba kubyakira tugafata ingamba, hanyuma n'ibindi bigomba kubakwa nyuma tugashaka uburyo twirinda dukoresha amakuru tuvanye mu bushakashatsi akatugaragariza ibyo dukwiye gukora ibyo dukwiye kwirinda. Icyo ni kimwe. Cya kabiri ni ukugira ngo dukomeze gushyira imbaraga mu kwangura abaturage, akaba ari nayo mpamvu ndatwumva mwadufasha nk'itangazamakuru kuko nk'uko mwabivuze amazi ajya mu migezi afite ahantu aturuka, ntabwo umugezi waduka ngo uzamuke, amwe yaturuka ku mazi ava mu ngo z'abaturage baba batafashe, andi agaturuka mu bikorwa bitandukanye. Ibyo byose rero tugomba gufatanya kugira ngo ayo mazi abashe gucungwa, ariko noneho nahagaragaye ko hashyira ubuzima bw'abantu mu kaga tuhirinde. Nk'uko abaturage bakoresha iki kiraro babivuga ngo bitewe n'uko hari ibindi biraro byagiye byubakwa kuri uyu mugezi wa Rubagabaga bikarangira nabyo birengewe n'isuri, baravuga ko haramutse hatagize igikorwa mu buryo bwihuse iki kiraro nacyo byazarangira kirengewe n'isuri burundu nk'ibindi byose byakibanjirije, bigatuma abaturage bagikoresha basigara mu bwigunge bukomeye. Gaston Irembere, BTN TV. Ibaho rwose nabaye imfubyi ndi umwana w'ababyeyi nigeze mbona, nabaye honderwa no kwa marume, ndiho mu buzima bubi cyane bukomeye. Ukabona izo ngaruka uri guhura nazo? Izo ngaruka ndi guhura nazo mu buzima. Ni Nyiragasare Beatrice utuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega mu kagari ka Kinyange ukomeje gutabaza nyuma yuko abayeho mu buzima bumushaririye, nk'uko asobanura iby'ubu buzima bubi abayemo. Ikibazo mfite nicyo kubura icumbi aho kuba bahora bansohora mu nzu. Ubu n'ubundi maze amezi ubwo kwezi ndimo ni ukwa gatanu kubera nabuze ubwishyu. Nyir'inzu rero aravuga nawe ati mvira mu nzu nyiha abashoboye kunyishura. Uko byagenze ubundi nahoze nshakisha ubuzima nkabona icyo nishura inzu, ariko noneho ubu byaranze nabuze ubushobozi bwo kuyishura. Wageze muri Kigali gute? Nageze muri Kigali mvuye i Gatagara nibwo nahise nza muri Kigali ntangira gukodesha. Naramugaye amaguru narwaye imbasa, ntabwo ngenda, niyo mvuye mu kagare nikurura hasi. Ubwo rero banjyana i Gatagara kugira ngo bame insimburangingo. Noneho rero ubwo mvuyeyo nibwo natangiye gukodesha kuba muri Kigali. Akomeza agaragaza ko inzego zigiye zitandukanye kuva ku zibanze kugeza ku z'akarere ka Nyarugenge bazi iby'iki kibazo cye, ndetse akabasaba ko yakagombye kuba yafashwa akava muri ubu buzima bubi abayemo. Ibaho nabaye imfubyi ndi umwana mbaho mu buzima iyo umuntu amugaye aba afite ikibazo gikomeye cyane, nta muntu ubu kwishimira no kugira ngo umuntu agere hanze bakubone byabaga ari ikibazo. Ariko kubera umubyeyi wacu Paul Kagame yamaze agahinda kuko nta muntu umugaye wageragaho abandi bari, aho kubera Paul Kagame ni umubyeyi udukunda. Inzego zibanze nagiye mu mudugudu njya mu kagari kibazo barakizi, ndangije njya ku murenge, ariko noneho kubera ikibazo cyari gikomeye kuko bari kunsohora mu nzu, akagari karavugana n'umudugudu bati hano hepfo hari amazu ahari atagira beneyo, hari abakobwa babamo banahacururiza, reka bamuhe mu muryango aba arimo kugira ngo bamunage hanze. Ubwo noneho abakobwa baravuga bati ntabwo twayivamo ahubwo tuzajya tumwishurira. Ubwo bishuye amezi abiri ubundi barambwira ngo akarere karabahagaritse ntibazongere kunyishurira. Noneho bigenze gutyo rero ndarangiza njya ku murenge mbwira Gitifu aravuga, ariko bakaba baranshize ku rutonde rw'abazubakirwa, akagari karansura, umurenge uransura, n'akarere kansuye kabiri haza abadaso n'abasirikare. Noneho ngiye ku murenge mbwira Gitifu ese ko bureba bansohoye mu nzu naba mbigeze hehe kugira ngo mbone icumbi. Aravuga ngo nimba baraje kugusura ngo ubwo bahisemo abababaye kurusha abandi.
ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twashatse kuvugana n'inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo yaba izaka karere ka Nyarugenge ndetse n'iz'umurenge wa Gitega ntibyadushobokera gusa iyo biza kudushobokera twari kubabaza icyo baba bagiye gufasha uyu mubyeyi kugiraga nawe ashobore kuba yakurwa muri ubu buzima bumushaririye arimo Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega.